Binkukiyemo pe. Umwana ndaje ijoro, Gafite umuriro, ngafite n'imbeho, ndamenya arwaye ibikira. Navuga ko iriya ndwara ari bwoko kira. Ndamenya amuvuza he? Ariko none yaba ari wa muntu twatekanye ku isambura dukunda gupfa imbibi, ko ariwe ushobora kuba yandogeye? Ariko uzi ko ari byo, kuko ejo bundi yarambwiye ngo tuzabonana, none arantanze. Oya, niwe wamuroze, niwe wamuroze. Oya, niwe, niwe. Kanze ndebe ko kagifite umuriro koko, kakirembye nk'uko yari ameze. Ha, turabonana wa mukecuru, turabonana. Ase nturarangiza ra? Gerageza, gerageza uzerega, ihangane. Nubwo urwaye ariko ihangane, ndaje nkujyane kwa muganga. Ayiwe sha. Ubu mpfanye koko, mama yambwira ngo iki? Noneho yanyica, yanyica mu mutwe. Ndumva ufite n'umuriro mwinshi disi. Humura, humura, icyo urwaye nakimenya, narangije kukivumbura. Kanze nkujyane ku muvuzi hariya. Se ndanakinga, ndanakinga, bakingira amahoro, tugende shange kukuvuza. Ihangane, abantu bakira, ihangane. Turi tugiye kugera ku muvuzi. Ihangane, ihangane. Dore tugezeyo, ni hano hafi, ntabwo turi butinde. Nsigaye bamerera nabi. Abawe, abawe, ibi bintu byose se mwuka byarame nuko imiti yanjye nuko irakora kandi imeze neza. Iwacu baba barampaye abakurambere beza cyane. Nuko ya mbere nariye burya ubupfumu bwacu bugira n'akamaro, nuko reka nigere mu nzu, ubanza hari abandi bari buze kundeba nkongera nkabakuramo ayandi. Ibyo bapfu se ko biribwa n'abapfumu, mwuka byaramwe. Nuko. Ageze. Amaze kuvura abantu benshi, ndabizi, barabimbwiye. Uri bana, bana bawe. Arongeye, arongeye bya bindi bye. Muganga, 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 urimo? Nimube muretse kwitura maze ntereke inzu Ufite yanjye. ubwoba? Ihangane, uyu ni umuvuzi, uyu ni umuganga, arakuvura, ndabizi. Bazanamo ibintu by'ibintu ntamenya. Hari ibintu nashakaga ko undebera. Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba. Ubwo bari kuvugana n'abakurambere biwe, sibyo? Ubwo reka banze muri imigenzo yanjye, abana mbone ko bahakarira. Nuko kugira ngo intsinzi mfate. Ubu wakize, ubwo tugeze ku muvuzi. Uyu nguyu, uyu yahangamuye benshi, ndabizi. Ha, uriya mukecuru Abana banjye ni mwe. Azinga ndusha ubwenge jyewe. Napfuma nkagurisha n'isambu ariko ugakira. Uba yamuha mwaje kwivuza hano, nta muntu witataba. Ntabwo turi bwongere. Nuko no kandi mwinjira bahaye. Urakoze cyane, ihangane, ihangane, twageze. Ese mwashakaga ikibana wanjye? Umwana wanjye. Nimujyana mwicazwe hariya. Ba banyeshyari bamugiriyeyo. Mwicazwe. Abanza. Icara aho ngaho mwana, icara. Nimwicazwe aho ngaho, nimugira vuba. Urakoze. Iyo Urakoze. umuntu aje kwivuza iwanjye, genda banza nkabwira icyo ushushanya kugira ngo umuti ukore. Mwabyumvise abana ba? Uratuvura, uratuvura. Ndabavura neza. Nibyo twashaka. Nabibonye, nabibonye. Nabibonye. Nabibonye, nabibonye. Uyu ni umuvuzi, niwe tukuvura. Uyu yavuye sogokuru wawe, yavuye papa wawe. Umwagisaza. Twebwe ntabwo ari twebwe yabaye. Wibwira we amagambo yabanza yareke, iwanjye ntabwo ari uko abifata. Twacecetse. Barambwira ihangane. Abakuru baba baransigiye intsinzi, urabyumva mwana wa? Humura, urakira. Ari budukize. Urumva? Gukiza. Urakira neza cyane. Dushakira intsinzi, dushakira intsinzi kandi. Udakoraho, udakoraho, udakoraho. Tera. Ihangane, ihangane. Ihangane. Bana banjye, reka nze mbegere. Erega nanjye ntundebe gutya n'izabukuru. Uzampe n'akana nzagasigera umurage wanjye. Yego rata. Oya, nanjye nabishakaga. Kano katsi, uretse. Uko karanze izi sambu utanaguze n'10,000. Ibyo ndabivura. Urabivura? Ukajya kundogera umwana. Nuko bana bajye Ndashaka ko urakisanga unamusaza. hano. Unamusaza. Fatira kano katsi. Uwo ni umufatangwe. Aka ndagakoresha iki? Aka mwana we, uru ni urujwi. Kera kera. Urumva urujwi rw'inyange, uraruzi? Nimumbwire ibyanyu. Nyine ni umukecuru twaguze isambu nyine twari dufitanye, namuguzeho isambu, urumva? Ndamureba. Muguzeho isambu, muha amafaranga, ariko nyuma abantu baza kumujya mu matwi ngo namuhaye amafaranga make, ngo ninyimusubize. Ateye ate harya? Nyibutse. Ni umukecuru wirabura muremure. Ndamureba, ndamureba. Muramubona? W'igikara. Ni uwo nguwo rero. Niwe waroze mushiki wanjye kugira ngo akunde antere ubwoba, musubize iyo sambu yo. Akunyaga isambu. Wayibonye irimo n'urutoki. Ndamwumva neza. Kambwira. Harimo Arwaye n'ibiti bibiri ate rero? by'ikawa. Reka, arwaye ate? Afite umuriro. Ugomba kumbwira kugira ngo aka kantu niko kagenda kabanyereka. Aka ngaka? Niyo mpamvu nahise menya uwo mukecuru. Urumva mwana wa? Ihangane, Wigira ubwoba. ihangane, urakira. Wigira ubwoba. Uyu ni umugabo. Urimo kunyumva? Urimo kunyumva? None ihangane, ihangane. We nukomeza kugira ubwoba, urabyumva? Oya, Urabyumva? nanone we kumukanga, uyu ni umwana. Ubuki uranyegesha ko mvura se? Nyakubahwa, mumbabarire, nari Nuko sibyo? Urabyumva wari usaza, urabyumva? Uriya mukecuru namubonye uko ameze kubera iyo ntsinzi ufite. Mwana wa, uranyumva? Ngambwira ngara buryo ukuntu urwaye rata mwana wa. Mbwira, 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 gira vuba. Ayo umutwe. Umutwe. Agira n'imbeho cyane kandi afite umuriro. N'ibirenge nabibonye birimo gututuka. Wagira ngo abatwite. Ikibazo cy'abavuzi. Ibi ni ibirozi birimo kumurya byafashe mu mutwe. Yari yarabimbwiye ngo tuzahangana Mwana cyangwa wa. mu gukina naho Mwana wa. ashaka kwica mushiki wanjye. Mwana wa, urakareba, urakareba, wakira agafote, uragaciraho inshuro eshatu zonyine, sibyo? Ubikore, ubikore uko Sibyo. abikubwira, uraza gukira. Sibyo? Ukabyiringire mu kiganza cyawe, mwereke icyo ngukorera. Nakubonye wa gisaza, ufite ibintu. Ntabwo nongera, ntabwo nongera. Ndakwereka nawe icyo nkora nukomeza kubona. Nyakubahwa, ntabwo Urumva? nongera. Akira, fata mwana wa, kera aho, gera vuba rata. Fata, nta kibazo. Erega humura, nzagukingira umuhungu wanjye. Fata, nta kiri bube. Fata, nta kiri bube. Fata, nuko urandeba. Fata, bari kuganira n'abakurambere biwe. Ciraho. Gira. Ciraho gatatu. Ciraho ureba, gira vuba. Ciraho, ciraho. Gira vuba. Ciraho gatatu. Oya, urarengeje, ibyo ni amafuti, urimo kumva? Nese wambwira gatatu? Nakubwiye gatatu, urumva? Bagira gutya ngo rimwe, itu, kabiri, itu. He, urabyumva? Wabibonye? Uzi wanjye ntabwo ajenjeka mwana we, urabyumva? Bikora, bikora. Urabyumva? Bikora, duhe umugisha. Urabyumva? Gira vuba. Bikora, duhe intsinzi. Bikora. Do, rimwe, kabiri, sinakumvishije se? Reka temuze kategwereke abazi nicyo kirateza amamura yose naza mukucyo kikabarino iwaje. Nuko akira wa rusaza we, urareba akanawa. Ibyo ndimo gukora nawe ujya ubikora. Iyo nguhaye akantu nk'ako, ntabwo kaba kampfereye ubusa. Uwo ni umuti ukomeye, ni uruziranyenzi. Uramereze n'aka ngaka nkwereke, ureba tuno. Mwana wa, areba, iyi miti ni iyo kumusiga aryamye, ayimusiga mu mutwe. N'iyi ngiyi umuhaye ntimusige. Urareba kano, ugende ucukure mu muryango, urimo kubyumva? Uragenda kandi ugende neza, kwitwararitse. Dore babiguteze ku muryango wawe. Nuko ugenda ugucukure, numara gucukura ugatabemo mu muryango aka gafu. Akano gafu mo ndakabona. Dore bagasiga hano. Ntabyumvishe. Dore imiti nuko wayibonye. Rero ahangaha niho yari yabitanze, ndagira ngo umere abakuru. Gira vuba. Ibiki? Nanjye ntange gusa. Tanga imbuto, gira vuba. Imbuto. Gira vuba. Ntukanagwa we. Shyiraho hariya ibyo abakuru baba bashaka. Ni ibiki? Wowe ntabwo ubizi. Amafaranga. Gira vuba. Amafaranga se ndashyira ahangaha? 50,000. 50. Wekererwa ubara. Shyira hariya. Genda. Byarangiye waduhaye umuti. Ariko ntabwo ugenda. Ndira mu rugo. Ihangane ubu wakize, iyi ni intsinzi. Tugize amahirwe iyo tutamubona. Kalisa, Kalisa. Uvuye he? Ese uyu mwana uko mbona yarwaye? Yarwaye ni ukuri, bari bamunyicanye. Byagenze bite? Bari bamunyicanye ntabwo Sobanurira umbwire n'umuganga. neza. Bimeze bite? Ni umuntu wo twaguze isambu. Tuguze isambu nyuma arisubira ngo namuhaye make. None iyo sambu niyo turi gupfa, dore yari yishe mushiki wanjye. Ubu muvanye hano kwa muganga neza yarapfuye. Kwa muganga saha ni centre de santé, ni ku mujyanama. Uriya musaza ntabwo umuzi. Uriya musaza yababa we, ubu se urabona agahenge afite atari we utumye kamera gutya? Singiyi imiti se, singiyi imiti aduhaye. Iyi mbese ni qualité mbi. Siga utantera imiti sha. Uzi yuko watuma apfa. Ariko se none ubu ni ibiki? Tujyane ngutekerereze mu rugo. Nawe koko. Reka tugende ahubwo njye kuyimuha. Ushaka kuryama? Ihangane sha. Tugende tugende nkubwire. Kari, mbwira. Uyu mwana ejo nka saa 10. Ejo nka saa 10 yamvanye ku kazi. Bari kumamagara ati umwana ameze nabi. Inje mukora kuye numva umuriro wabaye wose. Kandi wakambwira ngo afite imbeho. Kandi njye namukorakora nkumva arashyushye. Arambwira ngo umutwe wamenaguritse. None naraye ntasinziriye. Urumva? Nakangutse neza neza amaso agiye kuvamo. None sinzi ukuntu naryamye ndatekereza, mpita nibuka ko hari umuntu turi gupfa isambu, kandi ejo bundi yampaye gasopo. Ngarashaka kunyereka. Ni ibi rero yashaka kunyereka. Shaka kuntwara mushiki wanjye. Iyo nabona uriya muvuzi. Ndabona umwana ameze nabi. Umva umuriro afite. Mureke ajye kuryama. Afite umuriro. Genda ujye kuryama, genda ujye kuryama. Genda uryame, genda uryame. Ihangane. Ihangane ugende kuryama. We mbega. Oya ndaje ndaguha umuti dore. Vayo hano, vayo hano. Vayo garuka garuka. Niko. Umwana ufite umuriro uri kubabara umutwe. Umuvanye mu bapfumu. N'ibirenge ngumo biratutuka. Hari n'umujyanama ugeze umugeraho. Mujyanama asavura amarozi. Nese ubizi ute ko ari amarozi? Ahita anyohereza kwa muganga bamutera urushinge apfe. Apfe? Ntabwo nabikora. Mama gajewe, ayo marozi nabibonye. Na muganga arabimbwiye. Niyo mpamvu mpaye iyi miti. Ubu ntureba akangaka. Akangaka mbwiye ko ndi bucukure hano, agataba hano. None se nta mwanzi uzongera kurenga hano. Jewe ngiye makandagira ndebe icyo mba noneho. Mbwira se ngatabe ndebe ko. Mbwira nuko ndaragataba. Reka nkubwire rero. Ndabyumva. Kabosi numuzi. Kabosi ndamuzi. Kabosi umwe wari haruguru. Ndamwibuka. Ubushize nawe yari arwaye nk'uko. Ari kubabara umutwe, afite umuriro. Urumva we yari ari no gucibwamo. Ha, ubwo nawe bari bamuroze baramushuka ngo najye mu bapfumu n'ibyo byawe. Yarapfiriyeyo. Tambwira ko basanze ari ihembe ryari ryamufashe. Ihembe se byahe? Kuko nuriya ngo yarabikandagiye, niyo mpamvu byahereye mu birenge bizamuka. Iye hembe ko kari ibinyoma abantu baba barihaye. Ubwo ugiye gutangira, ugiye kumera nka babandi bapinga abavuzi ba gihanga. Cyaguha inkuru. Kabosi wawe baramujyana uriya musaza uriya ureba. Aramushuka ngo ni amarozi. Arangije umusaza aramushuka. Aragenda araryama ngo yamuhaye imiti. Nagiye Ubwo ni nk'iyi yanjye. Ni dosiye ibi ngibi se? Ariko narigiye nsanga kabose agiye gupfa. Gusa wa mugani Nasanze ibi ngibi ubusa ko Wagira ni mbikoze ibirabyo. Ubu se mbaye iki? Mbaye iki? Sigaho, sigaho. Ubu mbaye iki? Naramufashe ndamujyana, urumva, mujyana ku bitaro bikuru kuko yari agiye gupfa. Iyo nibeshye yari bumfireho. Utambwira ko wamuteye urushinge, ko ngiyo bagutera urushinge uhita upfa. Bamuhaye serumu. Uzi byaje kuba umunsi umwe gusa, umwe wonyine, yahise ahaguruka bamuzima. Abaganga bamuvura? Bamuvuye. Reka, reka, kandi reka. umupfumu yari agiye kumupfiraho, urumva? None n'uwanjye byaba bimeze Uwakikanga gupfiriyeho ibi bintu. Reka, reka, reka. Zana umwana tumujyane kwa muganga. Ariko none nanjye yaba ntekeye imitwe ra? Yayigutekeye nyine. Kuko nabonye afite umutima muremure w'amafaranga gusa. Ariko Ambwira ngo zana amafaranga, zana amafaranga. Kalisa, si indabo uranatari gasiha, ndebera nawe ibi bintu urabibona. Hakuzi yuko n'ubushize nabwo namujyanyeyo bimera nk'uku. Si ibi yari nguku. yaguhaye? Yampaye nk'ibi ngibi. Si ibi Ariko ngibi. arambwira ngo nabimuhaye nabi. Ngaho rero nasi iyo umuha imiti nibura yigeze yoroherwa? Mushiki wanjye apfuye, noneho mama yanyica Zana pe. umwana tumujyane kwa muganga. Gira Bino vuba. bino byatsi Gira vuba, yampaye zana ndabira. umwana tumujyane Reka nze kwa muzane, reka muganga. nze muzane.